kumvisha abagore ko bagomba kuba abagabo, ikumvisha n'abagabo ko bagomba kuba abagore, ikumvisha abana ko batagomba kumvira ababyeyi. Yego samwa ngo ariko nanjye ndakuze. Gukura se bituma utumvira. Gukura ntabwo bivuga kutumvira, ahubwo gukura bigutera kumvira. Ubuyobe, imitego n'ibitero bya Sekibi, ububasha bwa muntu, urumuri rwa muntu, umutsindo, ubutabazi bw'abamarayika, ubucibwe bwa shitani, ubutabazi bw'abatagatifu, inyenga ku isi, muri umunyu w'isi, muri urumuri rw'isi. Bavandimwe nkoramutima za Nyagasani, inshuti z'urumuri Rumurikisi TV, Kristo Yezu akuzwe. Nishimiye kugaruka kugira ngo dukomeze tuganira, ni nk'aho ari ikiganiro kimwe dukomeza kireba umuryango, dukomereza aho twagisubikiye, tugenda tureba ibyo none umuryango, isano dufitanye n'ijuru. Uyu munsi icyo tureba ni ibimenyetso biranga ko umuntu yarimwe mu ishusho ry'Imana. Ibyo bimenyetso nibyo tugenda tureba, biranga ko umuntu yarimwe mu ishusho ry'Imana. Mbere rero yuko tubireba, ndagira ngo mbanze nshimire byimazeyo abavandimwe bakomeje gutera inkunga urubuga mu buryo bunyuranye, mu buryo bw'isengesho, mu buryo bw'ibitekerezo, mu buryo bw'ibifatika bituma ibiganiro bikorwa. Hari ndetse n'abazi ibibazo, burya nabo n'indi nkunga ikomeye. Ibyo byose rero ndabibashimira kuko urubuga mumaze kurugira urwanyu, ntabwo rukiri urwanjye, ni urwanyu kuko hari benshi bamaze kurugira urwabo. Ngashimira rwose abakwiza ubutumwa, ababuhindura mu zindi ndimi, ndetse hari n'abiyemeje guhindura ariya mavideo mu zindi ndimi, mu Cyongereza. Mu minsi iri imbere muzayabona mu Cyongereza kugira ngo abavuga Icyongereza nabo bazashobore gukurikira, n'abanyamahanga bashobore gukurikira, kuko ubutumwa ntabwo bureba abanyarwanda n'abazi Ikinyarwanda gusa, bureba n'abatakizi. Ubwo rero niyo mpamvu ari abavandimwe biyemeje gukora uwo murimo wo kubushyira mu Cyongereza. Wenda hazaboneka n'ababushyira mu Gifaransa, n'ababushyira mu zindi ndimi bazagenda baboneka. Uko bizagenda bikura byose biva muri mwe. Ndabibashimiye rero. Mbere rero yuko tutangira ikiganiro, ndagira ngo mbanze nsubize ibibazo abavandimwe bagiye babaza, ndetse hari n'abagiye batanga inyunganizi. Abagiye bashima bo ni benshi, ntabwo bambabarire kuko ngiye gusubira mu bagiye bashima ubwabyo byaba nk'ibiganiro bibiri. Bo ni benshi, bo ni benshi, ariko nagiye ndeba ibibazo, cyane cyane ibibazo, wenda n'utundi dukeya, dukomantere tundi dukeya. Bo ndatekereza ko uyu naringiye guheraho, hari uwasabye nimero za telefone, ariko mu kiganiro cy'ubushize narazitanze, ndumva nta kibazo cyazo afite, yarazibonye. Uyu arasaba ariko izanjye hari izo natanze, izo natanze ni iz'abashinzwe urubuga, urubuga Dusabirane.
ntabwo uyu muntu ari kubanza ni banza nanjye guhera ku bitari byo. Kampere ku kibazo cya Victoire Benimana. Ikibazo cya Victoire Benimana banza haratari ikibazo, aravuga ati jyewe mvugana n'ayo madini nkababwira, kuko niba Gitwaza atuka Papa Francis amusebya, birakwiye ko mumunyomoza ku mugaragaro, kuko nawe abikora ku mugaragaro. Warakoze. Ubu singishidikanya ku buryarya bwa shitani nubwo yabivuga Imana. Muvandimwe rero arakoze, aravuga wenda kuri bya bindi Gitwaza yigeze gutangaza ngo byavuye mu nama i Vatikani. Ntabwo Gitwaza ari umuvugizi wa Vatikani. Kiliziya ifite umurongo ikoreraho, igenderaho. Ngo inama ngo yateranye, y'inama ijya guterana konsili, ngo konsili ngo yarateranye, yo konsili ijya guterana Kiliziya irabitangaza. Nta na rimwe iterana itabitangaje, bikavugwa natwe abakristo tukabisabira, igatangaza n'icyo konsili zabigiye kwiga. Yamara kukiga, Kiliziya ikadutangariza ibyavuyemo. Ntabwo rero ari Gitwaza ubitangaza rwose. Muri Kiliziya ntabwo tuzi gusebanya no kugira gute, ariko icyo nababwira ntabwo ari Gitwaza utangaza ibintu bya Kiliziya. Eshwe, Kiliziya ifite umurongo ikoreraho. Wenda icyo nababwira nacyo kandi si ugusebanya n'ibya Kinyarwanda bisanzwe, ndabisubiramo n'ubushize narabivuze. Iyo no mu Banyarwanda basanzwe muzabibona, ni umuco utari mwiza, mubi. Iyo udafite icyiza wereka abantu ngo bagukundire icyo cyiza ukora, hari igihe wibeshye ukumva gusebya mugenzi wawe bizatuma we bagukunda, bikugira umuntu mwiza. Muzumva no mu bantu kanaka akora ibi, kanaka akora ibi, agahora ashakira ubwiza mu bibi by'abandi, kuko nta cyiza ufite wereka abantu ngo bagukurikire. Ntacyo, burya ntacyo ufite. Kugifite nicyo wakwerekana, noneho cya cyiza cyawe ubwacyo utavuze ikibi cya kanaka, icyiza cyawe ubwacyo kikerekana ububi bwa kanaka utabivuze. Ariko kujya kuvuga ngo mvuge ko kanaka ari mubi kugira ngo abantu babone ko ndi mwiza, hari abantu nyine barwaye iyo ndwara. N'uburwayi, n'uburwayi, kuko hari n'abajya bavuga ngo hari abantu barwanya Kiliziya, hari abantu banga Kiliziya. Njye ntabwo ari uko mbibona. Njye mbona nawe urwanya Kiliziya nta n'uyanga. Ahubwo abantu ntibazi Kiliziya, kuko uzi Kiliziya ntabwo wayanga. Uzi Kiliziya ntiwayirwanya. Ese wavuga ute ko wemera Yezu Kristo ukarwanya Kiliziya yashinzwe na Yezu Kristo? Cyangwa ukava muri Kiliziya yashinzwe na Yezu Kristo ukajya muri Kiliziya yashinzwe n'umuntu? Nuko utayimenya, ntabwo abantu bayizi rwose. Ntimukarenganya abantu bavandimwe ngo bavuze Kiliziya nabi, ngo bayitutse, ngo bayishebeje, ngo bagize gute. Rwose ibyo bintu Faustin ntabyo mbyemeranyaho namwe. Ahubwo mujye muvuga ko abantu batazi Kiliziya.
noneho igikomeye kurushaho natwe tuyirimo ntituyizi, ko turamutse tuyimenye ibyo twayikoreramo ubwabyo byatuma n'aba bandi batayizi bayimenya, ahubwo bakayifuza. Ko kiliziya ni urumuri rw'amahanga, kugira ngo urwo rero urumuri rumurike, ruba urumuri rumurikira isi yose, bigenda bite? Nuko gemba kabuji, nawe ukaba kabuji, nuriya akaba kabuji, nuriya akaba kabuji, noneho twatubuji twacu tukaka. Twatubuji twakwakira rimwe, isi yose ikabona urumuri. Burya niyo mpamvu muri batisimu baguhaye buji, baguhaye urumuri, kugira ngo bakwibutse kuri urumuri umurike. No zamuri zacu iyo zimurikiye icyarimwe, isi yose ibona urumuri. Ibyago rero twagize nuko tubeshyera abantu, twebwe ubwacu twaragiye tuzimya rwa rumuri. None twaruzimya, abantu bakajya mu mwijima, umwijima ukabagota. Iyo umuntu ari mu mwijima agenda agonga ibyo ahuye nabyo byose. Uwo mwijima nitwe twawuteye, ntabwo watewe n'abavuga kiliziya nabi, nitwe tujya twemera. Wireba abavuga kiliziya na irebe, ese rwa rumuri rwanjye ruramurika? Nirumurika wa wundi utabonaga kiliziya neza, utaruyizi, arayibona, vuga ati ese disi burya kiliziya ni kuri yimeze, ese kiliziya ni kuri yari nziza, yewe we uziko nibe, yewe we nawaze. Icyo nicyo tugomba gukora uyu munsi. Witeshwe igihe n'amagambo bavuga, reba urumuri rwawe rumurike, aho urumurike nanjye murike, nuriya murike, nuriya murike, nuriya murike. Uzarebe nko ku mugoroba, uzabigenzure iyo bacanye amatara, amatara yo ku nzu, ku mabaraza, uzabona udusimba twari turi ahantu mu mwijima twose twirukira kuri rya tara, duhunga umwijima, twose duhunga umwijima tuza ku rumuri, duhunga umwijima tuza ku rumuri. Nawe rero umurimo wawe ni ukumurika. Babandi batabonaga kiliziya bakayibona, ntibazongera kuyituka. Bazayituka babona yabaye nziza, ariko kubera ko tugenda tuzimya za muri zacu, nyine abantu kubera umwijima ntibayibona, ntabwo bayibona kubera umwijima tuyizanamo. Ikosa ni iryacu, turyemere. Ntabwo ikosa ari irya Gitwaza nyine byavuga ntabyazi, ntabwo abizi. Mumurikire, n'umumurikire akabimenya, azavuga ibiri byo. Ko ntazi uko konsili za kiliziya ziterana, ntabyazi, ntazi n'impamvu ziterana, ntazi nuko zifata ibyemezo. Icyo yishakira ni abayoboke gusa, akavuga ati kubera ko kiliziya ifite abayoboke ninyisebya ndabona abayoboke benshi, nicyo. Ariko ibindi ntabizi, ariko ibyo nta nicyo bimaze, ntacyo bimaze. Mwese abantu uzabayoboza ikinyoma, umunsi icyo kinyoma bakimenye uzabagumana, ko ari cyo kibazo. Nibamenye ukuri bizagenda bite? Kwicyo nacyo yagombye kukibaza ahubwo. Hanyuma Victoire n'ubundi ni ukomeza
avuga ati nanjye hano ndi muri paruwasi ya Byimana niyemeje kugufasha guca ubuyobe. Urakoze rwose, felicitation. Bakumpera amashyi nanjye ndayaguhaye. N'abandi babigenze batyo, nanjye nguhaye amashyi n'abandi bayaguhe. Ubwo buyobe tubuhagurukire twese, buri wese muri paruwasi arimo avuga ati no, ubuyobe ntabwo bugomba kuba muri paruwasi yanjye, ubuyobe ntibugomba kuba muri santarari yanjye n'umuryango remezo wanjye. Tubuhagurukire, kandi nitubuhagurukira mu minsi mike tuzatwabuciye. Tureke guhora duhanze amaso abayobozi ba kiliziya, ntibashobora kugera hose. Hari aho batagera, aho turi tubikore. Wahawe ubusaserdoti, ubuhanuzi n'ubwami, bikoreshe. Urakoze cyane. Kugira nshimire rwose umuvandimwe Victor Benimana icyemezo cyiza yafashe. Guillaume Banza ati ko numvise kibi iteza urujijo cyane ngo misa twaturira uwo yishe ntabohorwa, mudusobanurire neza rwose. Ahangaha ndagira ngo tujye twumvikana ku buryo bw'amaro. Kugira ngo shitani kwice, mbere na mbere nuko ibigufite, itagufite ntiyakwica. Ntabwo yagusanga mu biganza bya Yezu ngo ikwice, ntabwo yagusanga mu biganza bya Bikira Mariya ngo ikwice. Kugira ngo ikwice nuko ibigufite. Niba rero igufite ikakwica, irakujyana kuko wayihisemo. Ndagira ngo twibukiranye ko ahangaha shitani zavugaga babandi ziyobya, zibabeshya ko ari Imana, zikabakoresha zibabeshya ko ari Imana, zikabakoresha zibabeshya ko ari Imana. Mwibuke uko Yezu nawe yabavuzeho. Yaravuze ngo ku munsi w'urubanza bamwe bazaza bavuga ngo Nyagasani twigishije mu izina ryawe, twakijije abarwayi mu izina ryawe, twirukanye ruhumbi mu izina ryawe, twakoze ibitangaza mu izina ryawe, twazuye abapfuye mu izina ryawe. Yezu akavuga ati nzabasubiza ngo nimugende mwankozi z'ibibi mwe, sinigeze mbamenya. Yezu nababwira ati nimugende sinigeze mbamenya, nyine bazajya. Shitani ntabwo izabajyana. Ko hari igihe tuburana ibintu natwe twakagombye kumva. Yezu bazajya. Yezu arababwira ati sinigeze mbamenya, kuko bakoreye shitani yitiriye izina rya Yezu. Bo bari fiyeri bazi ko ari Yezu bakorera, nibyo pe. Ariko bakoreye shitani yitiriye izina rya Yezu. Bageze imbere ya Yezu rero, Yezu arababwira ati reka da, sinigeze mbamenya. None barajyaye, barajyanwa n'uwo bakoreye. Icyo ni ikintu cyumvikana n'uruhinja rwa cyumva. Niyo shitani tabivuga twagombye kubyumva. Hanyuma umuvandimwe Liberata Musabyimana aravuga ati nanjye mumfashe, mfite umwana na murumuna wanjye bibasiwe na sekibi. Murakoze, nabuze nimero za telefone zanyu. Sinzi ukuntu nimero za telefone wazibuze, ariko kuko ndumva twarazishyizeho ku rubuga, ndongera nziguhe, ariko twazishyizeho. Ni 07 81 46 35 42. 07 81 36 07 81 46 nayo nibeshye. 07 81 46 35 42. Gusa icyo nkubwira nuko uzihanganira inshuro uzampamagara, kushobora kumpamagara inshuro nyinshi utarambona,
ariko uzabyihanganire, Nyagasani azadufasha tuvugane. Tuvugane. Ya, hanyuma hari undi witwa Kamanzi Lydia. Aravuga ati muzadusobanurire birambuye kuri dawe uri mu ijuru, kuko babidusobanurira mu buryo butandukanye. Ifunguro ridutunga uriduhe none, harimwo irya roho n'iry'umubiri. Umuvandimwe arakoze, nzashaka umwanya iri sengesho turiganireho ku buryo bwimbitse, ariko aka kabazo abaza atese ifunguro ridutunga dusaba ni irya roho n'iry'umubiri. Ndagira ngo mbibutse ko Yezu ataje kutwigisha iby'umubiri rwose, yaje kutwigisha ibya roho, gusaba ibya roho. Iby'isi yabitugabiye tutaranaremwa. Iby'isi yabitugabiye tutararemwa. Mugende mwororoke, mugwire, mwuzure isi, muyitegeke. Ibiriho byose yabiremeye muntu. Impamvu duhora tubisabiriza akaga twagize, twananiwe kubisangira. Twananiwe kubisangira uko bikwiye. Ndibuka nko muri za ngahera, muri za 80 hari za 80 na kangahe, sinzi umuherwe bavugaga niba ngo yarafite miliyari niba ari 600 z'amadolari konte bloke. Wibaze gose ayo mafaranga yatunga abantu bangana iki? Turamutse iby'isi tubigabanya uko biri, tukumva ko twese tureshya kuko Imana yaturemye tureshya. Ariko ikibazo ntabwo ibiri kwisa ari bikeya rwose ku buryo hari umuntu wasonza cyangwa akambara ubusa. Nuko hari abantu bagiye babyikubira byose, abandi ugasanga ari kugenda babwira nyabuna mwaduhaye, mwatuvunguriyeho. Cyo nicyo kibazo twagize. Ntabwo twagombye gusabiriza iby'isi. Ibyo Yesu atubwira gusaba ni iby'ijuru. Ni iby'ijuru. Nicyo nababajije ubushize mbaza ntese urebye iby'Imana yaguhaye kugeza uyu munsi, wenda wongera ubirebe, ari ibyo wasabye ari n'ibyo utasabye byinshi nibihe. Nicyo Yesu nanone dusubiramo atubwira ati mushaka ubwami bw'Imana ibindi muzabyongererwa. Ntabwo atubwira ngo dusabe ibindi. Ibyo tugomba gusaba ni ibijyanye n'ubwami bw'Imana. Gusaba Roho Mutagatifu, gusaba ubwenge bwo mu ijuru n'ubuhanga bwo mu ijuru, gusaba imbaraga, gusaba ubutwari, ifunguro rya roho, kugira ngo roho zacu zikomere. Mushaka ubwami bw'Imana ibindi muzabyongererwa. Shitani yateye abantu mwigishuko cyo kwirirwa basabiriza iby'isi. Kira ni igishuko gikomeye cyane, gikomeye, kandi abantu bakabyigisha bakabihagararaho. Ngwino usenge, Imana iraguha amafaranga, Imana iraguha akazi. Uzaba adasenga ko ari cyo nababajije ubusize, nongere nkibaze kubera uyu muvandimwe. Nawe ukora analize zawe, ari abasenga ari n'abadasenga, abafite byinshi ni bande? Abafite byinshi ni abasenga, nabirirwa basenga. Tujye tureba ukuri, abafite byinshi ni bande? Ku Imana yaba twayisenga kugira ngo iduhe ibintu, nuvuga ko abasenga aribo bagombye kugira byinshi. Cyokora hari ababifite nyine babyambura abantu babashukisha amasengesho, ariko nabo nabambuzi. Babashukisha amasengesho. Kenza umuntu wigeze kuza kundambwira ko bamuriye miliyoni 10 ngo bamusengere. Umva ikibazo aho kiri, yari afite ikibazo cy'amadeni. Bamubwira kugira ngo bamusengere
icyo kibazo cy'amadeni kirangire ari uko azana miliyoni 10 nazo aragenda araziguza arazibaha nazo barazirya iri deni ryiyongeye ku yandi yari afite. Hari abo tujya duhura bakaza bakambwira ngo bagiye kubasengera baca 300,000 bakabakoreraho n'andi mahano. Nababwiye ubushize umukobwa waje kundeba ambwira ati ko hari wamusengeraga ngo amwubitse winda amwubara hejuru, umukobwa yagaramye undi amuryamye hejuru kandi undi ari umusore. Kugeza ubwo amubwira ati noneho ubutaha uzazane prudence kugira ngo shitani zikurimo nzimaremo. Umva umukobwa yari umukobwa ukuze yumva prudence ikikora ntiyasubirayo. Ariko ubwo hari abazijyana ibyo byose, hari abasenga nyine abo bigisha ngo Imana igira gute, nabo bagenda uzajya usanga nyine barakijijwe n'ibyo ngibyo. Ariko ntabwo ari uko Imana iteye, ntabwo ari uko Imana iteye. Yezu yaje kutwigisha iby'ijuru. Wibuke wa mugabo waje amubwira ati Nyagasani ngwino umbwirire umuvandimwe wanjye tugabane isambu data yadusigiye. Aramubwira ati none ntabwo ari byo byanzanye, muri gahunda zanjye ibyo byisi ntabwo birimo. Cyangwa undebere mu bamukurikiye yabihaye ndi. Uvuga ute hari uwo yahaye imodoka, hari uwo yahaye inzu, hari uwo yahaye isambu, hari uwo yahaye inka, hari uwo yahaye inkoko. Byiburi bihereho uvuga yuko Yezu atubwira gusaba ibya hano ku isi. Ntabwo ari byo. Ntabwo Yezu yazanywe no kutwigisha ibyo ku isi. Kamanzi Diana none agakomeza agira ati umuvandimwe Faustin murakoze kuri iyi nyigisho ndatsinzwe nsanze nuzuye uburyarya n'ukuri. Nsanze nuzuye uburyarya n'ukuri. Imana ibunkize mu izina rya Yezu. Ikindi ni ubuhamya kera hari igihe naryaga. Ikindi ni ubuhamya kera hari igihe naryaga bandiku cyangwa nabaga ndi kumwe n'umuntu. Kera hari igihe nabaga ndi kumwe n'umuntu nkumva ntandimo, yavuga nkumva iseseme iranyishe, nkumva naruka pe. Yezu yarabinkijije. Nasingizwe ankize n'uburyarya. Nyagasani asingizwe rwose kuri iki gikorwa cyiza yagukoreye, kandi ndizera ko n'ibindi azabigukiza kubera ko aradukunda. Kuba yaragukijije icyo cyo kumva udakunza abantu, ntekereza ko kiriya atari, kandi nacyo yatangiye kugigukiza. Ko iyo watangiye kubona ko ari kibi, ubundi Yezu aba yatangiye kukigukiza, kuko aba yakumurikiye rwa rumuri nababwiraga. Aba yakumurikiye akakwereka ko cya kintu ari kibi. Icyo gihe rero aba yatangiye kugigukiza, kuko nawe uratangira kugihunga. Nawe uratangira kugihunga, buriya nacyo yatangiye kukigukiza. Ndumva rero ibibazo by'uyu munsi tubirangije. Abatumvise ibisubizo by'ibibazo byabo bazabyumva mu kiganiro gitaha. Ndagira ngo dukomeze ikiganiro cyacu. Mbere yuko tugikomeza tubanze twiyambaze umubyeyi Bikira Mariya, kuko turacyakomeza kuvuga ibijyanye n'urugo n'umuryango, kandi niwe wubatse urugo rutagatifu n'umuryango mutagatifu. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Mubyeyi wacu Bikira Mariya, ndakwinginga kugira ngo udusabire inema, udusabire ubwenge n'ubuhanga, kugira ngo abiyemeje gushinga ingo bazibemo uko bikwiye, bagire ingo ntagatifu zihesha Imana Data ikuzo,
ndagusaba kugira ngo udusabire inema zo gukemura ibibazo byose dufite mu ngo kugira ngo zitagatifuzwe n'amaraso ya Yezu Kristo. Ndakuramutsa Mariya, ujine muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yezu umwana wabyara asingizwa. Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana, urajya udusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina. Bavandimwe nkoramutima za Nyagasani, uyu munsi dukomeje tureba ibimenyetso biranga ko umuntu yaremwe mu ishusho ry'Imana. Ikimenyetso simusiga ni urugo. Urugo ni ikimenyetso simusiga ko umuntu yaremwe mu ishusho ry'Imana. Ntekereza ko ari cyo kimenyetso cya mbere. Mu bantu nashoboye kubaza, abo nashoboye kugeraho, bambwiye ko nta kindi kiremwa bazi gishinga urugo. Kiremwa kikagirana n'ikindi sezerano, kigacyuza ubukwe, impundu zikavuga, abantu bakishima, bakabyina. Biriya bintu rega ni ibintu bikomeye, sinzi niba abantu babyitaho, yaba twajya tubyibuka. Uzi ko umusore n'inkumi muba musanzwe muziranye, ariko ku munsi w'ubukwe wabareba ukabona bahindutse, ntibakiri babandi. Ukumva wifuza kubakora mu ntoki, ukumva wifuza kubahobera, ukumva wifuza kubareba. Ndibuka kera nyine amajyambere ataraza, ngo imodoka zize bajye bagenda mu mamodoka, abageni bagendaga urugendo rurerure n'amaguru, ariko ugasanga ku mihanda yose abantu buzuye, ku tuyira twose buzuye, kugira ngo barebe abageni uko bagenda, barebe abageni uko basa. Ugasanga abantu babyigana, nabo muva indi imwe nabo bafite amatsiko yo kukureba, kuko habaye undi, habaye igitangaza gikomeye. Gushinga urugo ni igitangaza gikomeye. Umuntu utajya utekereza kuri icyo gitangaza ngo yibuke ko uwo munsi yari umwami, yibuke ko uwo munsi yabaye umwami, undi yibuke ko uwo munsi yabaye umwamikazi, abantu bose bamushagaye, abantu bose bamushagaye, bakakubyinira. Muri ibihe murabyica disi, usanga rimwe mujya kubyina, umwami arabyina, umwamikazi arabyina. Umwami n'umwamikazi barabyinirwa, bagataramirwa. None hari ubukwe natashye rwose birambabaza, kandi nari mbukunze, ngiye kubona mbona ubuho byabaye ni nk'umuco. Mbona umusore n'inkumi barahagurutse bagiye kubyina, na nyirabukwe na sebukwe. Bisike umuco wacu bimeze bite? Umukwe aba ari umwami, umugeni ari umwamikazi. Umwami n'umwamikazi barataramirwa, bakabyinirwa, bakavugirizwa ingoma. Abasore bakivuga, inkumi zikabyina imivugo. Cyera twateguraga imivugo myiza yo kubavugira, habaga hari imivugo rwose, imivugo ukajya hari ukayivuga rwose, ukavuga umuvugo w'uwo musore n'inkumi ukabataka, kuko ni umwami n'umwamikazi. Bagiye gukora undi muryango, bagiye gushinga ubundi bwami bwabo. Bagiye gushinga ubwami. Icyo kintu, ubukwe ni ikintu gikomeye, ni ikintu kigomba kubahwa n'umuntu uwo ari we wese.
n'ijuru riracyubaha, ijuru riracyubaha. Uzarebe ko umusaseredoti abakira bagiye kwinjira mu kiliziya akabaherekeza. Ni abanyacyubahiro bakomeye. Nta kindi kiremwa rero uyu munsi abantu barambwira gikora ibyo, nta na kimwe. Kuba rero ushobora kwibagirwa ibyo bintu warashyingiwe, ugatinyuka ukumva wa mwamikazi cyangwa wa mwami ntacyo akivuze, ngo si ubwami mwashinze disi, bizagenda bite? Ubwo se Yesu muzamubwira ngo iki? Hari ibintu biteye agahinda. Hari abantu ngirira impuhwe mu buzima, amahano aba menshi ku isi. Amahano aba menshi ku isi, ariko nta mahano nk'ayo gutandukana n'uwo mwashakanye. Imana yarabashyizeho ikimenyetso, abantu barabagaragiye, ntimuhe n'agaciro byibura imbaga yabagaragiye, yabimitse mukaba abami, umwe akaba umwami undi akaba umwamikazi, abantu bakabagaragira. N'uwari umuyobozi n'iki akakugaragira uwo munsi, n'umuyobozi wabutashye arakugaragira, n'umuyobozi wabutashye arakugaragira uwo munsi. Ibyo byose biteye agahinda. Disuwe ndababaye, ndavuga iki? Ikimenyetso rero cya mbere, nyine Imana ni umwami. Nawe icyo ni ikimenyetso kikwereka ko waremwe mu ishusho ry'Imana, kuko wasogongeye ku bwami uzabamo mu ngoma y'Imana. Ni umusogongero, ni umusogongero wasogongeye. Kuriya tugushagara ku munsi w'ubukwe, niko nukomeza iryo sezerano kugeza ku ndunduro, ugakorera n'ingoma y'ijuru, ariko abamarayika n'abatagatifu bazagushagara mu ngoma y'ijuru. Biriya ni umusogongero, umusogongero w'ijuru. Ni umusogongero w'ijuru. Ni ikimenyetso rero gikomeye ndakuka n'isesi musiga yuko umuntu yaremwe mu ishusho ry'Imana. Nta kindi kiremwa na kimwe uzabona gikora ibyo bintu, ntacyo. Imana nayo ifite urugo rwayo, mpora mbisubiramo kenshi, wenda muzibaza impamvu mpora mbigarura, ariko nuko mbabona abantu batarabyumva. Nzabivuga kugeza igihe muzabyumvira, kandi muzabyumva. Nimutabyumva urubyiruko ruzabyumva. Ubu ndabwira urubyiruko kuko wenda abandi hari abamaze kuzisenya, nyine abo bagize akaga. Imana ifite urugo rwayo, ijuru ni urugo rw'Imana, rugizwe n'Imana Data, n'Imana Mwana, n'Imana Roho Mutagatifu. Bose bakaba Imana imwe. Data, Mwana, Roho Mutagatifu bakaba Imana imwe. Ndabisubiramo. Data, Mwana, Roho Mutagatifu bakaba Imana imwe. Niba uri umukristo ibyo bintu urabyemera. Ikizagaragaza rero kubyemera
ko waremwe mu ishusho ry'Imana, kuri umukristo, ko batisimu yakugize umwana w'Imana, n'ukuri mu rugo rwawe niba urufite, niba utararushinga ukabigira intego, rugomba kuba rumeze nk'urugo rw'Imana. Umugabo, umugore n'abana bakaba umuntu umwe. Muri urwo rugo rw'Imana ikindi kibamo ni abamarayika. Abamarayika burya ni abakozi bo mu rugo rw'Imana, ni abakozi bo mu rugo rw'Imana, bagaragiye Imana. Imana Data irabatuma, Imana Mwana irabatuma, Imana Roho Mutagatifu irabatuma, ni abakozi bo mu rugo rw'Imana. Uko rero urugo rwayo ruteye ni nako irema muntu yifuzaga ko urugo rwayo rwa muntu ruzaba rumeze. Niki Imana yifuzaga ko urugo rwa muntu ruzaba rumeze rutyo. Niki Imana yifuzaga. Rukabamo umugabo, umugore n'abana, bakaba umuntu umwe, bakuzuzanya, bakajya inama, bagasenyera umugozi umwe, bagakora ibyo bumvikanyeho, gahunda zose bakaba baziziranyeho, ibintu byose bakabikorera hamwe, buri wese mu bushobozi bwe, mu bubasha bwe. Bityo hakaba Imana imwe n'umuntu umwe mu butatu. Imana imwe mu butatu n'umuntu umwe mu butatu. Ubutatu butagatifu bwo mu ijuru n'ubutatu bumuntu bwitagatifuza. Ubutatu butagatifu n'ubutatu bumuntu bwitagatifuza, bakunga ubumwe, bagasabana. Ntabwo mu rugo rwanyu Imana izahatura mutunze ubumwe, ntibibaho. Ntabwo bibaho. Kugira ngo ihature nuko mwamwunze ubumwe. Nitahatura rero shitani izazigira ite? Gienstareda. Urugo rube mu gahinda, rube mu mibabaro, rube muri zagarazagara. Niho rero imiryango ipfira. Kuko niba urugo rwabaye zagarazagara, uribwira se ko uzarubavamo najya no kwiha Imana yazagarazagara atazayijyana? Najya gushinga ishyirahamwe runaka cyangwa umuryango wa gisiyo runaka, wa gisiyo gatolika, yazagarazagara ntazayijyana? Najya gushinga ishyaka runaka, yazagarazagara ntazayijyana? Bityo ugasanga imiryango yose yarapfuye kuko nyine rwa rugo rwarapfuye. Dukize ingo kugira ngo imiryango ikire, kugira ngo kiliziya ikire, igihugu cyacu gikire, nuko ingo ziba zifite ubuzima. Ibyago rero twagize ibyago, twagushije ishyano. Twagujije ishyano rikomeye.
shitani yatugiriye ishyari n'umujinya yakuye mu ijuru, ishyari n'umujinya yakuye mu ijuru byatumye itera urugo rw'abakurambere bacu. Urugo rwa Adamu na Eva shitani yararuteye. Imaze kurutera, katurebe ibintu yaruteje, turabibona mu gitabo cy'Intangiriro umutwe wa 3 umurongo wa 1 kugeza 23. Intangiriro umutwe wa 3 umurongo wa 1 kugeza 23. Bombi bari bambaye ubusa, ari umugabo ari n'umugore we, ariko ntibyari bibateye isoni. Inzoka yari nyaryenge kurenza izindi nyamaswa zose zo mu gasozi. Uhoraho yari yaraha izindi nyamaswa zose zo mu gasozi, Uhoraho yari yarahanze. Ibaza umugore iti, koko Imana yaravuze ngo ntimukagire igiti cyo muri ubu busitani muryaho. Umugore asubiza inzoka ati, imbuto z'ibiti byose, imbuto z'ibiti byo muri ubu busitani dushobora kuziryaho, naho ku mbuto z'igiti kiri hagati y'ubusitani Imana yaravuze iti, nimuzaziryeho, nimuzazikoreho, ejo mutazapfa. Inzoka ibwira umugore iti, gupfa ntimuzapfa, ahubwo Imana izi ko umunsi mwaziriyeho amaso yanyu azahumuka, maze mukamera nk'Imana, mukamenya icyiza n'ikibi. Umugore arareba asanga cya giti kiryoshye, kinogeye amaso, kandi cyanashobora gutanga ubwenge. Asoroma imbuto zacyo aryaho, aho n'umugabo we bari kumwe, nawe ararya. Nuko amaso yabo bombi arahumuka, bamenya ko bambaye ubusa. Nuko badodekanya amababi y'umutini, maze baracocera. Ngo bumve Uhoraho Imana yagendaga mu busitani mu mafu y'igicamunsi, umugabo n'umugore we bihisha Uhoraho Imana mu busitani Uhoraho Imana ahamagara muntu aramubaza ati, uri hehe? Undi arasubiza ati, numvise ijwi ryawe mu busitani, ngira ubwoba kuko nambaye ubusa ndihisha. Uhoraho Imana ati, ninde waguhishuriye ko wambaye ubusa? Uhoraho, aho ntiwariye ku giti nari nakubujije kuryaho? Umuntu arasubiza ati, umugore wanshyize iruhande niwe wampaye kuri cya giti ndarya. Uhoraho Imana abwira umugore ati, wakoze ibiki? Umugore arasubiza ati, inzoka yampenze ubwenge ndarya. Uhoraho Imana abwira inzoka ati, kuko wakoze ibyo, ubaye ruvumwa mu nyamaswa zose z'agasozi, uzakurura inda hasi,
maze urye umukungugu iminsi yose y'ukubaho kwawe. Nshyize inzigo hagati yawe n'umugore, hagati y'urubyaro rwawe n'urubyaro rwe, ruzakujanjagura umutwe urukomeretse ku gatsinsino. Iryo ni ijambo ry'Imana. Uko shitani yateye urugo rw'abakurambere bacu, n'ubu niko itera ingo zacu. Kuko igishuko yabateje cya mbere ni ukubabwira ko Imana yababeshye. Imana yarababeshye. Icya kabiri ni ukubabwira ko nibatumvira Imana bazamenya ubwenge, bazamenya ikibi n'ikiza. Nicyo yashukishije Eva. Mwumva uko yamugenje. Yaraje iramubaza, yijijisha kuko irabanza ikaguhahamura. Ese biriya biti byose Imana yaravuze ngo ntimuzabiryeho. Urumva iramuhamuye. Ko shitani itaguhamuye ntiyagushobora. Ikuretse ugatuza biriya biti byose ntimuzabiryeho. Umugore atoya, Imana yavuze tuzabirye uretse kiriya. Kubera iki? Imana yavuze ko nitugiza rya tuza. Imana irababeshya. Imana irababeshya. Uyu munsi nicyo yaduteje. Harya Imana yababwiye ngo muzabyare mwuzure isi. Hari n'abantu bajya babivuga, babona ufite abana 2, 3, 4, ngo harya Imana yaravuze ngo muzabyare mwuzure isi. Imana irababeshya. Nimwuzure isi muzarya iki? Muzambara iki? Muzagenda mu modoka mukuye he? Muzabigenza gute? Ikakuzungurutsa, ikakwereka uburyo Imana yakubeshye. Iyo umaze kwiyemera ko Imana yakubeshye, itangira kukuzanira ibisubizo. Kavuga uti iyo utangiye kwikanga utayiwe, harya ubundi nzabigenzane, harya ubundi minerivare nzayikurahe, harya ubundi abana bazarya iki, harya ubundi harya. Itangira kubwira iti rero reka nze nkuzanira igisubizo. Ngizi nshinge bice, ng'iby'ibinini bice, n'ibindi byose nyine bice ariko kaguha amashyi nyine, rimbura, maraho. Uriya umwe arahagije, 2 barahagije. Ese ugize ibyago, umwe akarwara agapfa, warabaye miliyarideri, aho ntiwapfana agahinda yuko ibyawe bizaribwa na rubanda. Rahira ko agahinda katakwica. Rahira kutagapfana. Ese ugize ibyago kubera ibikomere byabara umunabe wishe, wa mwana bya bikomere bikamutera toroma, akiyahura mu biyobyabwenge, kuko wowe uri aduye imbere ye, wishe bari umunabe. Aho ntuzapfana agahinda. Za miliyari washaka kubika ngo wimaza agahinda, ahubwo ntuzaterwa agahinda yuko atazashobora no kuzijera numara gupfa. Rahira ko utazapfana agahinda. Vuga uti ibintu naruhiye, ngiye kuzabisigira rubanda, kiriya kirara cyarananiye, kandi byatewe n'iki? Amaraso arasama. Amaraso arasama. Amaraso arasama. Erega shitani ni ingome. Reka je mbabwire, mbyaye umwana wa gatatu, nabwiye ko mfite abana 10. Mbyaye umwana wa gatatu.
yaranteye irambaza ngo kukomeza kubyara abana uzabareresha iki? Ndayisubiza ngo Yesu azabarera. Irambwira ngo shango nanjye nzaguteza ubukene. Bo nayo ntaragira experience ngo nanjye itangira guhangana nayo, nabifashe nk'ibisanzwe sinabiha n'agaciro. Ahubwo ndababwiza ukuri ubukene yarabunteje, ntugire ngo yarakinaga. Yarabunteje bwa bundi bwa seriye. Hahandi umugore abyara akabura n'igikoma cyo kunywa kugira ngo inkure kwizima. Ariko sinavuye kwizima, narababyaye kugeza aho nayivumburiye ntangira guhangana nabo nayo. Ubuse ntibariho, ntibiga, bamwe ntibarangije amashuri. N'uyu munsi ntawigeze arwara bwake, ntawe, nta n'uzayirwara, nta n'utaziga, bose baziga barangiza, n'abatarayarangiza bazayiga. Kuki mwumva yuko shitani ari yikora Imana idakora? Shitani iradushuka. Uko rero shitani yateje icyo gishuko abakurambere bacu, uyu munsi ni kwikiduteza. Imana yarababeshye ngo nimubyare mwororoke mwuzure isi. Nimwuzure isi muzatura he? Muzaba he? Niba ntarubatse etaje, wenda abana banjye bazayubaka. Ikibazo kiri heze? Umushinga se n'igihe ugomba kugarukiraho, ku mushinga ugomba gukomeza. Igikuru ni ukugira ute wumva gushaka kw'Imana. Igikuru ni uko uyu munsi nta mutima uncira urubanza, nta uncira urubanza. Nzasazira mu mahoro nta mutima uncira urubanza. Shitani rero bavandimwe yatugushije mu mutego, biradusenyera ingo ubutitsa. Twibuke ko urugo ni kiliziya nto. Iyo ishenye urugo ibishenye kiliziya. Uko isenya ingo zacu niko isenya ingo z'abihaye Imana. Nese rwa rugo rwasenyutse abana bakabura kirera, baziha Imana gute? Niyo bayiha baba bagiye ari impunzi. Uko isenya ingo niko isenya kiliziya, niko isenya igihugu. N'igihugu burya kirasenyuka, kirasenyuka. Ibyo rero idukoresha, twibuke yuko uko twinjira mu cyaha itubeshya, iturigatisha ku gasukari dushuka, niko cyaha kiyiha imbaraga zo kurimbura isi. Icyaha nta kindi kimarira shitani, kiyiha imbaraga zo kurimbura isi. Icyaha kidutandukanya n'Imana, shitani kadushyira hari ikaduponda, tugahora mu maganya n'agahinda. Ntabwo Imana yaturemeye amaganya n'agahinda. Warangiza n'umusaraba Imana yampaye, n'umusaraba ibintu byose mwabigize imisaraba. Warebye icyateye ibyo. Kuyo utangiye kwihisha mu musaraba, uba ushaka kubigereka ku Mana ko ariyo yabiguteye. Banza urebe icyabiguteye, uwo musaraba urakomoka. Ni kuri cya gisambo gitukana, ni kuri cya gisambo gisaba imbabazi, cyangwa ni kuri Yezu? Umusaraba wa Yezu ntugendana n'icyaha. Oya, umusaraba wa Yezu urwanya icyaha. Umusaraba wa Yezu ukomoka mu kurwanya icyaha, ntabwo ukomoka mu gukora icyaha. Umusaraba wa Yezu ni ibitotezo uterwa no kurwanya icyaha, no kwanga icyaha, no gucyaha icyaha.
inkurikizi ziza niwo musaraba wa Yesu, ariko ibikomoka ku cyaha n'umusaraba wa shitani. Imana yaturemye mu ishusho ryayo, twagombye kugira ubwenge bwo mu ijuru bwo kubaka isi ikagenda iba nziza kugeza ubwo ubwiza bwayo buyingayinga ubw'ijuru. Ariko shitani imaze kudutandukanya n'Imana, iduha ubumenyi bwo kurimbura isi, tukarushanwa mu gukora amabomba atomike, tukarushanwa mu gukora imbunda za kirimbuzi, kandi abantu bishwa n'inzara. Ibyo ntitubyitayeho, ugasanga buri munsi turushanwa mu gukora ibirimbura isi. Uko birimbura isi ni nako birimbura ibidukikije, ibyo bigatuma abantu bamererwa nabi, abantu bagahumeka imyuka mibi, amakanseri akaza, ibyorezo nabyo dore byaje bikurikiranye. Ibyo byose bikomoka ku cyaha cya muntu, hahandi bikomoka ni ku cyaha cya muntu. Kugira ngo tubirwanye, nubwo muvuga ngo kurwanya ibyorezo, udupfukamunwa iki, ibyo simbyanze ni ukuri, ariko kubirwanya nyako ni ukurwanya icyaha. Ku icyaha nicyo nkuruzi y'ibyo byose. Umunsi tutazahaguruka ngo turwanye icyaha, ibyorezo byo bizakomeza byisukiranye. Dushaka umuti w'iki, ejo havuka iki. Dushaka umuti wa kiriya, ejo havuka kiriya. Dushaka urukingo rwa kiriya, ejo havuka ikindi. Urukingo rw'ukuri, umuti w'ukuri ni ukurwanya icyaha. Shitani rero izaza ikumvisha abagore ko bagomba kuba abagabo, ikumvisha n'abagabo ko bagomba kuba abagore, ikumvisha abana ko batagomba kumvira ababyeyi. Ugasanga ngo ariko nanjye ndakuze. Gukura se bituma utumvira? Gukura ntabwo bivuga kutumvira, ahubwo gukura bigutera kumvira. Ntabwo gukura ari imyaka, rubyiruko bana, ntabwo gukura ari imyaka. Ikinyereka ko ukuze ni ibitekerezo bizima, ni umushinga mwiza ukora, ni igikorwa cyiza ukora. Nanjye wakubyaye nkaruhuka, uko niko gukura. Ariko kumbwira ngo utashye saa 5 z'ijoro, nakubaza ngo uvuye ngo urakuze, ukuze guteze? Gukura se ni ukubikirara? Ntabwo ari byo. Gukura si ukugenda amajoro, gukura si ukujya mu biyobyabwenge, si ugutaramira mu kabari, ntabwo ariko gukura. Mwitiranya gukura n'igihagararo cyangwa n'imyaka. Ushobora kugira igihagararo, ushobora kugira imyaka 50, 60, 70, ariko udakuze. Mwari muzi ko hari abantu bavuka bagasaza badakuze, ukarinda usaza udakuze. Ko gukura ni mu mutwe, ni mu bitekerezo, ni ugutekereza ibyiza, gushakira icyiza abandi, guharanira icyiza, kwifuriza abandi uko niko gukura. Narakuze, navuye mu bujiji, sinkifuza ibibi, singishaka gukora ibibi, sinkiba mu gakungu k'abasinzi, sinkiba mu gakungu k'abanywa ibiyobyabwenge, sinkiba mu gakungu narakuze, namenye ubwenge, namenye kujera ubuzima, namenye ikibi n'icyiza. Narakuze, nzi agaciro ko gukora, nzi agaciro ko kwiga, nzi agaciro ko k'amahoro mu rugo, nzi agaciro k'amahoro mu gihugu, nzi agaciro k'amahoro mu muryango. Uko niko gukura. Ariko imyaka si ugukura. Oya, imyaka si ugukura. Ntabwo gukura ari imyaka, ntabwo gukura ari igihagararo. Gukura ni ukuba umuntu, kugira ubumuntu, kugira ubumuntu. Shitani rero ikumvisha ababyeyi ko abana bananiranye,
ugaterera iyo nyine nturuhunagoragoza kwajugunya byararangiye rekera iyo byararangiye kugira ngo nyine ikomeze imukoresha ibyishaka hariya hirya. Bityo rero urugo rukaba rurasenyutse. Hari rero n'izisenyuka zitarabaho, nizo ngiye gusozerezaho. Izisenyuka zitarabaho zo zirambabaza kurushaho. Izisenyuka zitarabaho, uyu munsi turarira ngo ingo zirasenyuka, ariko burya ziba zarasenyutse mbere, zarasenyukiye muri bwa busore na bwa bukumi. Kugira ngo rero shitani isenye zitarabaho, iziteza urukundo twita urukundo rw'impumyi. Urukundo rw'impumyi, urukundo rutagira icyo rushingiyeho, urukundo rutagira aho ruva naho rujya. Umusore n'inkumi bahurira mu kabari, nagukunze, nanjye nagukunze. Wamukundiye ikize? Bahurira mu nzira, nagukunze. Bahurira kuri Facebook, nagukunze. Bahurira kuri internet, nagukunze. N'icyo umukundiye? Kigamije iki? Kirajya he? Kirava he? Niki? Kuko urukundo nyarwo ruba rufite impamvu, rufite ishingiro, rufite aho ruva, rufite aho rujya, rufite icyo rugamije. Mukajya rero muri jugujugu ngo mwakundanye, mwarangiza mugatangira gukora amahano yo gusambana. Gusambana biva ku nshinga gusamba. Ariko ugasamba utari wenyine, usambana na mugenzi wawe. Ya usamba bagana mu rupfu, muba murimo mwica rwa rugo nyine, muba murimo mupfa. Ngo mwakundanye. Ngo ntabwo bakibyita gusambana harya, babyita ngo iki? Ntumbaze. Genzi ko ari ugusambana. Bindi ntubimbaze. Noneho ejo mukamurashwanye, ugafata undi nawe mugasambana, ejo mukamurashwanye, ugafata undi, gutyo ukazajya kugeza cya gihe cyo kubaka urugo umaze gusenya ingo 10. Uribwira se ko urwo wubatse rwa 11 ruzatuma wibagirwa za zindi 10 washenye? Ntibishoboka. Reka mbabwize ukuri mwa basore n'inkumi mwe, ntabwo imibiri yacu iteye kimwe, yaba iy'abagabo yaba iy'abagore. Ntabwo iteye kimwe, iteye ku buryo butandukanye. Niba rero uri umuhungu ukaba warahuye n'abakobwa batandukanye, hari n'abakora amahano yo kujya guhura na ba nyina. Ndabita ba nyina kuko nyine baba babaruta, ukuruta nyina bari nyoko. Bakajya guhura na ba nyina. Urashaka kumbwira ko nushaka umugore bizakubuza gutekereza abandi bose mwahuye, kuzasanga wenda atameze nkabo? Aho kugira ngo utekereze aho undi muri kumwe, utangire gutekereza abandi mwahuraga. Icyo gihe urukundo rurashoboka? Ntibishoboka, kuko uzabuhora umukompara na babandi mwagiye muhura, ushyira ku munzani. Uko ushyira ku munzani niko rwa rukundo ruyoyoka. Uko ushyira ku munzani niko ubona n'undi uhise yari ukavuga utari kuriya wasanga atameze nk'ababandi, ukatangira kumwiruka inyuma. Iwawe mu rugo ibyishimo bikabura, urukundo rukabura, ubwo se ntirwasenyutse? Rwasenyutse. Niba uri umukobwa nuko wahuye n'abasore batandukanye, wenda ukora n'amahano yo guhura na baso ndavuga abagabo nyine bakuruta.
ntabwo umugabo uzashaka azaba ateye nk'abo bose, uzasanga batandukanye. Bituma uhora utekereza babandi. Gukunda umugabo wawe ntibizashoboka kuko uzaba ugenda umugereranya n'abandi mwahuye. Ntabwo icyo gihe bizashoboka. Icyo gihe ibyishimo byanyu ntibizashoboka. Ubwo se rube rurasenyutse nuko zisenyuka. Nta kundi. Ariko uri umusore uzi ubwenge n'inkumi z'ubwenge, ukavuga utumve mu Kinyarwanda bajya baducira umugani ngo imirabushyushye ntimenye uburyoshye. Imirabushyushye ntimenye uburyoshye. Kavuga uti Imana yarandemye ifite uwo yandemeye. Ukazahura na wa undi yakuremeye utarajarajaye. Uko uzasanga ameze bizakunyura. Kandi wishimire mu rugo rwawe. Unyurwe. Niba uri umugore vuga uti abagabo bose wenda nuko bameze. Wishime. Niba uri umugabo uvuga uti abagore bose ubu nuko bameze. Wishime. Kuko nta bandi ugereranya nabo. Bizaguha amahoro mu rugo rwawe. Ingo muzisenya zitarabaho. Ukibwira ngo urimara agahinda kandi uritera agahinda kazahoraho iteka ryose. Shitani bibashuka ngo nukwimara agahinda ariko muba mwitera agahinda. Ikindi rero nacyo mukora muri urwo kurusenya, muramenyanye, mutangiye gusambana muvuga mwe n'umugore wundi undi n'umugabo wundi, ntimunabyita gusambana, mubyita ngo mugatangira kubana nyine nk'abashakanye, wenda mugakomeza mukanabana, nabyo birashoboka bibaho. Ariko dore uburyo warushenye, ntazigera kugirira icyizere na rimwe. Aho uzajya hose azumva yuko wagiye gukora iki? Gusambana, kuko nicyo cyabahuzaga. Kuko imbere y'uri umusambanyi byanze bikunze. Niba uri umugore ukagenda kumva urimo uravugana n'undi mugabo, ubwo azavuga ati nta bindi bavugana buriya barimo barapanga gusambana cyangwa basambanye. Urumva ko icyo gihe rurasenyutse. Niba umugabo agiye, umugore azavuga ati ubu yagiye gusambana. Niba avugana n'undi mugore cyane indi nkumi, usange umuriro uratse. Kuko nyine mwahujwe n'iki? N'ubwo busambanyi. Muzi ko ari bwo buzima mwabayemo. Buri wese ntazizera undi, azaba yumva ko ubwo buzima ari bwabamo. Nguko uko musenya ingo zitarabaho. Mukajya kuzishinga zarasenyutse kera. Hashira amezi 5-6 umwaka ngo rurasenyutse. Rusenyutse rutarabayeho. Mwarushenye kera. Kera twabyitaga kurya ubukwe bubisi. Ibyo bintu shitani irabashuka ikabagusha mu mutego, ariko ikibigamije ni ugusenya ingo, kuko ishenye urugo ibisenye kiliziya, ibishenye igihugu. Babana bakurana ibikomere, bakurana agahinda, nta kindi bazungura igihugu uretse kugiteza ibibazo. Kubera ibikomere. Ntacyo bazungura kiliziya uretse kuyitera ibibazo. Kubera ibikomere, atari ku bushake bwabo, atari n'ubugome bafite, kuko igikomere ni indwara. Igikomere ni indwara. Abandi rero bavuze ngo bikubise agashyi, shitani kabateza kwikinisha. Kwikinisha. Wikinisha ubusambana na shitani direct. Hari abikinisha nabyo bigatuma badakunda abo bashakanye. Agatangira yikinisha ari umusore. Ibyo mbabwira mbibamo mpora nabyo. Yamara no gushaka umugore ntanyurwe n'umugore yashatse, akumva kwikinisha ari byo, kuko nyine nibyo shitani yamumenyereje.
icyo gihe gukunda umugore we ntabwo bishoboka. Niba ari umukobwa agakomeza yikinisha, yamara no gushaka ntashobora kunyurwa n'umugabo, n'ubundi akomeza yikinisha. Gukunda umugabo we ntibishoboka. Niba nta rukundo, urugo nta ruhari, kuko akaza kose gakomyeho ni uguhuhura. Guhuhura sinzi niba ari ikinyarwanda kigikoreshwa. Guhuhura, uwapfuye ukamuhuhura. Niba usanze asamba ukamuhuhura nyine bikarangira. Ni ukuvuga ngo akabazo kari buzaho karaza gahuhura kuko mwarangije gupfa. Bavandimwe rero, ndagira ngo mbabwire ngo twirinde. Urugo ni ikintu gikomeye tudakwiriye gukinisha uko twishakiye. Ni umushinga ugomba, iyo ushaka kugira urugo rwiza, ni umushinga ugomba kwiga ukawutegura neza, ukawurinda ibyonnyi, ukawurinda ibibi byose, kugira ngo umushinga wawe uzagende neza, uzabeho mu mahoro, mu byishimo, uzabe ku muryango mwiza, ugire urugo rwiza, ugire umuryango mwiza, uha abana uburere bwiza. Ndabashimiye rero, ndumva hari nasozereza aho ikiganiro cyabaye kirekire, ariko nta kundi nari kubigenza kuko numvaga hari byinshi ngomba kuvuga. Nzi ko bizazana n'ibibazo byinshi, ariko nabyo nzabisubiza, ntimuzatinye kubibaza, kuko mu gihe turimo nyine ntabwo ari ibintu byoroshye, kuko nta rugo nta bukristo, nta rugo nta kiliziya, nta rugo nta gihugu. Niyo mpamvu urugo tugomba gukora ibishoboka byose ngo urugo rube ruzima, urugo rube rutagatifu. Agira ngo rero dusoze dusaba umubyeyi Bikira Mariya kugira ngo adusabire dushobore kubaka ingo nzima, kandi nsaba ababyeyi kwibuka kurera. Mureke korora, murere, kurera. Nawe wararezwe, niba utararezwe n'ibyago wagize, ariko ibyo byago wabigize wibitura umwana wawe. Vuga uti sinashoboye kurerwa, ariko uvuga uti wenda ingorane nagiye ngira nuko ntarezwe, reka byibura jyewe ndere. Icyo mbyita gukosora amakosa y'ababyeyi. Gukosora amakosa y'ababyeyi ntabwo ari ukubabwira ngo wikore iki wikore iki, ni ukuvuga uti data yakoze iki kibi ntabwo nzagikora, mama yakoze iki kibi ntabwo nzagikora. Ko niko gukosora amakosa y'ababyeyi, kandi ukaba ukosoye umuryango uvukamo, kuko umuryango uvukamo ugomba kugira umuryango mwiza kurusha uwuvukamo. Kugira ngo rero ugire umuryango mwiza kurusha uwuvukamo, ni uko ugomba gukosora amakosa yakozwe mu muryango uvukamo, kugira ngo utayimukana uyajyana mu muryango wawe, ahubwo ukayasiga muri uwo muryango, ukimukana undi muryango, undi mushinga wo gukora umuryango mwiza kurusha uwuvukamo. Hari ababaye imfubyi, nyine twagize imfubyi nyinshi kubera ibyago bya jenoside yabaye. Mwihangane, uvuga uti ababyeyi ntibandeze n'ibyo kubera ibyago byabaye, ariko ngewe uwo nabyaye reka ngerageze kumurera. Ngerageze kumurera kuko ngewe ntabwo nari mfite, ariko waramfite. Niba mfite rero reka noye kuvuga, kuko hari ababyeyi gito bavuga ngo nanjye narireze nawe azirere, nirwanyeho nawe azirwaneho. Ibyo ntabwo ari byiza, ntabwo ari byo. Imana yazana biguhanira. Wirwanyeho nibyo waravunitse, ariko iyo mvune yawe wishaka ko nugukomokaho nawe azayivunika. Niba waravunitse byibura waruhuke, niba waragize ibikomere byibura umwomore ibikomere. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Mubyeyi wacu Bikira Mariya, ndagutumiye kugira ngo uze dufatanye gusabira abana bawe. Hari abagize ibyago by'uko ingo zabo zasenyutse, hari abafite ingo ziregarega, hari abafite izendaga gusenyuka, hari n'abakizishinga, kugira ngo abo bose ubasabire ingo zabo zongere zegerane, zibe ingo nzima kandi ntagatifu. Nyagasani Yezu Kristo Nyirimpuhwe, ndagusanga urambure ikiganza cyawe ku ngo z'abashakanye, kugira ngo izabuze amahoro uzihe amahoro,
izabuze ibyishimo uzihe ibyishimo, izabuze urukundo uzihe urukundo, uzimanuremo impuhwe zawe, uzimanuremo amahoro yawe, uzimanuremo ibyishimo byawe, kugira ngo ingo zibe ntagatifu. Ndagusanga impuhwe zawe zimanukire mu ngo z'abashakanye, ingo z'abashakanye zibe igicumbi cy'impuhwe, ingo z'abashakanye zibe igicumbi cy'amahoro, ingo z'abashakanye zibe igicumbi cy'urukundo, urukundo rwawe ruba mu ngo z'abashakanye. Ndagusaba kandi ngo urambure ikiganza cyawe ku ngo z'abihaye Imana, kugira ngo uzihindure imuri, zishobore kumurikira isi yose, isi ive mu mwijima. Ndakwinginga Nyagasani Yezu ngo ukize ibikomere mu ngo z'abashakanye, ukize ibikomere mu rubyiruko, ukize agahinda, utanga amahoro, utanga ibyishimo, kugira ngo abakomoka mu ngo zose maze bagire amahoro n'ibyishimo. Ndagusanga ububasha bwawe butumanukireho, kugira mu izina ryawe turimbure sekibi yasenyaga ingo, tuyimeneshe tuyirohe mu nyenga y'umuriro, izina ryawe rihabwe ikuzo mu ijuru, ku isi n'ikuzimu baripfukamire. Sekibi mu izina rya Yezu Kristo ndakwirukanye, uve mu ngo z'abashakanye ujye mu nyenga y'umuriro. Mu izina rya Yezu Kristo ndakwirukanye, uve mu ngo z'abashakanye ujye mu nyenga y'umuriro. Imitego watega mu ngo z'abashakanye ndayishenye mu izina rya Yezu Kristo. Urwango wazanye mu ngo z'abashakanye ndarwirukanye mu izina rya Yezu Kristo. Ishyari wazanye mu ngo z'abashakanye ndaryirukanye mu izina rya Yezu Kristo. Inzika wazanye mu ngo z'abashakanye ndazirukanye mu izina rya Yezu Kristo. Ironda koko n'ironda karere wazanye mu ngo z'abashakanye ndaritwitse mu izina rya Yezu Kristo. Ububasha bwawe bwose ndaburimbuye mu izina rya Yezu Kristo. Ibikorwa byawe byose ndabirimbuye mu izina rya Yezu Kristo. Ibikoresho byawe byose ndabitwitse mu izina rya Yezu Kristo. Ibikoresho byawe byose ndabitwitse mu izina rya Yezu Kristo. Imitego wategaga urubyiruko ndayishenye mu izina rya Yezu Kristo. Imitego wategaga abana bato ndayishenye mu izina rya Yezu Kristo. Imitego wategaga abana bato ndayishenye mu izina rya Yezu Kristo. Imitego yose wabategaga ndayishenye mu izina rya Yezu Kristo. Ingeso mbi wazanaga mu ngo z'abashakanye ndazishenye mu izina rya Yezu Kristo. Ingeso mbi wazanaga mu rubyiruko ndazishenye mu izina rya Yezu Kristo. Genda mu nyenga y'umuriro, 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 genda mu nyenga y'umuriro. Mana Data nyir'ijuru, ndakwinginga ngo urambure ikiganza cyawe ku bana bawe, wasendereze inema n'ububasha, ubutwari, ubudacogora n'ubudahangarwa, ubaye gutsinda ibigeragezo n'ibishuko n'imitego ya nyakibi. Ndagusanga urambure ikiganza cyawe ubaha umugisha, umugisha ubwenge bwabo, umugisha ibitekerezo byabo, umugisha roho zabo n'imibiri yabo, umugisha ibyo wabahaye n'ibyo witegura kubaha byose, umugisha wawe batagatifuze, umugisha wawe barinde, umugisha wawe bakomeze, umugisha wawe uzabageze mu ngoma y'ijuru. Mubyeyi impuhwe Bikira Mariya, ndagusanga ubatwikirize igishura cy'ubusugi bwawe, warinde imitego ya nyakibi, ubabe hafi, ubarengere, ubasabire, kugira ngo bashobore gutsinda nk'uko Yezu Kristo yatsinze. Bikira Mariya nyir'impuhwe, wibuke ko ntawe ugeze kumva ko wasubije inyuma waguhungiyeho, agutakambira ngo umurengere umusabire. Nicyo gituma nkwizera, ndakugana nkuganyira, ngo umpagarare kuko ndi umunyabyaha. Mubyeyi w'umukiza, ntiwirengagize ibyo nkubwira, ubyumva ubyiteho. Amina. Dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ingoma yawe yogere hose, icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ifunguro ridutungura riduhe none, utubabarire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho, ntudutererane mu bitwoshya, ahubwo udukize icyago. Amina. Ngwino Roho Mutagatifu, usanganye imitima kwemera bagukunde, wohereze Roho wawe byose bibe bishya, n'isi izabone guhinduka. Dusabe. Mana umenyesheje kwemera Roho Mutagatifu, turagusaba kubwirizwa nawe, gukunda ibitunganye no kunogerwa nawe iteka, ku bwa Yezu Kristo umwami wacu. Amina. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina. Mugire amahoro ya Kristo kandi mukomeze kubana na Yezu na Bikira Mariya. Mugire ibihe byiza, mugire ingo nziza, tugire igihugu cyiza, tugire kiliziya nziza, tugire isi nziza. Murakoze.